Nyakubahwa ambasaderi w'u Rwanda muri Suède mu bihugu bya Scandinavia bamukiye nka Christine Bahikaze. Iki kiganiro ngira ngo tugirane n'abatumiyemo ngo mutubwire ibijyanye n'ibiganiro mu mutegura aho ngaho muri Scandinavia byagenewe nyirizina urubyiruko. Ibyo biganiro bifite inyito, tukajya mutubwire iyo nyito impamvu yayo, bifite abatumirwa bari no mu Rwanda, abo mwatumiye barimo bamwe bari mu Rwanda, namwe mukaba ari mwe muzayobora ibi biganiro. Muri make bigamije iki, bizaba ryari, umwanya ni wanyuma ni kuba ambasaderi. Urakoze cyane kuri uyu mwanya Karirima. Nibyo turimo gutegura ikiganiro cyagenewe urubyiruko, akaba ari ikiganiro gifite insanganyamatsiko igira iti Rwanda, my identity and my future. Akaba ari ikiganiro twateganyirije urubyiruko ruba muri ibihugu bya Scandinavia nk'uko yabivuze, arimo Suède, Norvège, Denmark na Finland, kugira ngo urubyiruko rwacu dufite muri ibi bihugu turwegere, turusobanurire kuba umunyarwanda bivuga iki, indangagaciro z'u Rwanda, ariko noneho tunareba imbere, kuko urubyiruko ni ngombwa cyane ko muri bareba imbere. U Rwanda rwaba runkeneyeho iki, njyewe ndukeneyeho iki, tunabasobanurira uburyo kureba u Rwanda, kumenya amakuru y'u Rwanda, kumenya indangagaciro z'u Rwanda no gushaka kubaka u Rwanda, ari cyo bita mu Cyongereza ngo ni win-win. Ari igihugu kirunguka, ariko nabo ku giti cyabo bafite byinshi bunguka bizabagirira akamaro. Naho ngaho rero dushaka kubihuriza indangagaciro z'u Rwanda n'uburyo ejo hazaza habo aho hahurira n'u Rwanda n'uburyo hashobora kuvukamo kubagirira akamaro. Turashaka urubyiruko rubi n'ahangaha muri ibi bihugu byose. Dufite umushyitsi mukuru ari we nyakubahwa Minister Rosemary Mbabazi, ariko tuzaba dufite n'undi w'urubyiruko nkabo natwe dushaka kugeraho, wabaye hanze, wize hanze, akaba ubu ngubu yaratashye mu Rwanda ngo abasangize urugendo rwe. Akaba ari umwanya rero duhaye urubyiruko ngo babaze ibibazo bumva bafite, kuko hari benshi bagiye babyifuza kumenya umuco nyarwanda, kumenya u Rwanda kurushaho, kumenya aho rugana no kumenya uruhare ubwabo bagira. Noneho tubahe umwanya babaze ibibazo byose bifuza bimara amatsiko, ariko kandi banatanga ibitekerezo ku giti cyabo. Icyo kiganiro tukaba duteganya ko kizaba ku wa gatandatu tariki ya 16 z'uku kwezi kwa mbere, guhera saa 9 kugera saa 11 amasaha yo muri Suède, akaba rizaba ari saa 10 zo mu Rwanda. Tukaba dushishikariza urubyiruko aho bari hose kuzaza, dore ko noneho bitanasaba kugira aho bajya cyangwa urugendo bakora, kubera iki gihe turimo cya coronavirus yahinduye ibintu byinshi. Icyo gikorwa tuzagikora ku mbuga nk'izi ngizi, imbuga mpuzambaga, ku buryo bizaba byoroshye ko babikurikira aho bazaba bari hose. Ubwo rero barahishiwe, turabakangurira kuzaza bakitabira ari benshi. Nyakubahwa ambasaderi Rukinga, murakoze muduha ibisobanuro bisobanutse nk'uko bigomba. Ntabwo turi buze kujya gukora ikindi kiganiro kandi duhishiwe mu kiganiro. Reka ibikurikira tuzabisange muri icyo kiganiro ku tariki ya 16 ejo bundi ku wa gatandatu z'uku kwa mbere, twumve aho nyakubahwa Minisitiri Rosemary Mbabazi, Minisitiri w'urubyiruko n'umuco, ndetse namwe ambasaderi Rukinga Christina muzaba muyoboye kino kiganiro, kuko ni ambasade y'u Rwanda muri Suwede yagiteguye. Twumve n'urubyiruko rwasangwa rwa Rwihi, wize hano muri za diaspora mu mahanga,
akana akurira ariko bakabakorera ibikorwa by'ibyo ikiganiro rero giteye amatsiko ku rubyiruko murakoze cyane kuturarika nkimara kubona ubutumire navuze ngireka amatumire tubanze tubiganire urubyiruko ruzaze ruzi ibyo rujemo murakoze cyane nyakubahwa Seigneur urakoze Karirima ubwo urubyiruko nyine rwabyumvise barahishiwe bazaze nabo biyumvire banihera amaso n'ababyeyi babo baratumiwe ariko twibanze ku rubyiruko bishobotse n'ababyeyi bakaba baza ni byiza ko kwa mugani byatuma bashobora no gukomeza kuganira n'abariko cyane cyane turareba urubyiruko murakoze cyane kandi narangiza ntabifurije umwaka mushya muhire w'2021 umuntu asigaye nk'uko uvuga ku 2022 batumaritse biteye ubwoba murakoze cyane urakoze cyane Karirima nawe umwaka uzakomeza ukubere muhire murakoze cyane